Nta muntu utagurisha umwoyo muri uwo mujyi wa Kigali cyangwa se mu yindi mijyi yose kuri iyi si. So ikintu nkubwira ni kimwe: niba ugurisha umwoyo, waba uw'imbere cyangwa uw'inyuma, waba ugurisha mu mazuru cyangwa ahantu hose ufite umwobo mu kanwa, mu mubiri wawe, bifate nk'akazi, ubyemere nk'akazi, werure cyangwa se urorere. Naho ubundi So, ni ukuvuga ngo kuvugisha ngo umugani wawe ngo ni uko urimo twashyize muri HD, ntabwo twashyize muri HD. Itandukaniro ryanjye riri hagati yanjye n'abandi uzi kandi uzi neza ni uko njyewe Simbi rwose neruye nkavuga ati: "Aka niko kazi nkora." Mugani Nkakishyura wawe nk'uko ubivuze umusoro nk'uko ahantu ubivuze ni ukuvuga ngo nkishyura umusoro ahantu, mbyishyura umusoro, ubundi nkabaho ubuzima bwanjye ngatuza. Mugani wawe nk'uko ubivuze ni ukuvuga ngo ubu ngubu uri umwe mu bantu batunzwe n'umwoyo. Gaswera ubwo nyine. Si byose.